Kuva umunsi bimeze gute wallahi? Ni fresh gaswe. Wabuze si gaswe? Umwana w'imbwa wigenda se ninde wabuze? Wallahi solution si none wallahi. Eh, dore. Maze mishi ndibyara si man. Basha kintu k'ibidula. Ako man, ndaba muri no misi ukuntu mpagaze. Wari ukeba ndagasi wallahi. Ya sogokuru wawe wagifunzemo neza kabisa. Oye, niyo misatsi. Mare, re, Reba iryo vumbi riri muri uyu musatsi. Dore bino bidibwa garuke mayobo man. Ako man, we gereka ngo ubanze akantu kamwe. Ubu weho ubonaga wankubita ibiki ukamfata neza neza neza. Nakwica ahubwo mfite akaboro kanjye hano nimba ukazi. Bora hizi si. Da zako ngo man. Super deep. Reka man, kabone ko gucuma man. Uzobora kwishyira muri ganja man. We nakubwiye wewe ugufatishije gatoya imani kumenje nkuko bita nk'igishi cya data. Urabona ko mba wowe. Urareba none ufite akaboko kagenda umushibatayi. Hano n'akaboko kanjye ukuntu kangana. Aya, gore kangana gato ndende. Kajyamo da. Wowe nakwica man. Ese kuba ufite ikiganza kinini byo bivuze ko wankubita urusha ukambabaza? Ngo turema akabutura mu Oya, umugabo. Reka mbanze nkubwire. Wakushutse wagira ngo ujye woga. Reba, reka nkubwire. Ah, okay. Hari umukino witwa Gomani. Bro, ndayizi none ko uzafite gushira n'abamaze. Byose ibintu nabakoreraga se? Uzi ibintu nakoraga? Wowe banza wicare imbere. Ah, Uzi ibintu nakoraga? ndabura. Ereba umusenzi. Ndi no kubitaga umuntu urusha. Ntabwo yagarukaga. Oya, ikibazo nagagarukaga. Ntabwo kubita gishitse wamenya uwandokoka. Ikibazo nakwita computer ya CH. You think say they wise? Cyangwa mu Buhinde bakajya kumukura amagufa akajya kuyagura. Ngaho dupinge nze kukwereka. Bro, ikibazo nakwica. Dupinge? Nyoko yazakumbaza. Dupinge nyine. Dupinge. Jya. Wallahi ka petit ka petit. Wallahi. Ni izina ry'Imana. Wallahi ndakunyuza kadagi wallahi. Go man. You think say they wise? Mwana w'imbwa no namaye mama ndagasa. Imana muri akaruko umuntu akubwira ukajyana ubupanga mani wowe ntabwo washobora kubyuka. Reba uno musenzi ndagasubiza ibintu njya nkoraga. Yesu we, indaya mbaya. Wari wambona hose? Yaba ndi ngo bagenda bari kuvuga ngo ngagira agapiki gatoya. Sha ntabwo akanyoni kawe kashobora. Ahubwo se akahe kakoze? Akahe kakoze? Nanjye ndimo. Ore mobe. Ni umuntu ungana. Ese buriya wa mushiki wawe mugeze? Mushiki wawe mugeze hafi. Ahubwo se urabona Bana n'ibiraya. Wazamubaza si Korodine. Yewe. Bambe Nyandekwe. Ni Nyandekwe ni Korodine. Nyandekwe. Manza ari. Koza pingu. Koza pingu. Koza pingu yeko. Kandi sha ntari ibi. Ntari. Koza pingu. Muzabireba cyane. Kwanza oye, umva. Kwanza. Wale kama mnandi ndana giye kwa la kwa kuganira kama Ari. Ari. Bakazungu we. Cyangwa muravuka. Yego kazungu we. Ako nyina ko Nta kibazo ugera Wowe uri agapedema, wowe amapedema. w'amapede umva se uyu nguyu niwe sister wacu. Wowe ndarakwemeraga mani. Oya kuranganye. Reka reka Agasiga yambara amakanzu. Yambaye ikanzu nashinga ya danje wagiye. Arabesha shago. Wasanga ari yandi bakuguriye ku No. Mana badman baza kinyuma. Bari mukuru amapede turabizi ba. Oya, shaka Ushaka kwitira kese kare tubizi neza bari kandi Banagutinganya. Bataba yambaye n'ikintu kibikwishe. Bagutinganya bano bana. Bana bagutinganya. Oh mama, uriya Uburyo umuntu avuga akazi akora, umuntu avuga akazi akora, ibyo bintu si arubizi. Ndaje mani, ndaje mataka rero. Ndawuganye niba yishije, bari barahishije. Umutinganyi wa nayo wanjye. Ndawuganye niba barahishije. Umuge. Ese ko nasoje ndagira mujye kwiga dore ko iki gihe kizajya kwiga ryari. Wazapfura ivamo ubona ko ntacyo yimariye wazapfura. Ubundi nanjye ngiye kurivamo. Uzi ikibazo Ngiye cy'abantu. kurisezera. Uzi Uyu nguyu ikibazo cy'abantu. ishuri riramwanga ishuri rirakwanga. Reba kano kajiba sinari kukavugira mu kayo ko nyumva ibintu gatangiye kumva nanjye agutinya. Kuvugira ibyo kuko kujya ku ishuri ni ikibazo mani. Uzarivemo ntacyo. Kubera ngo ashobora abantu ishuri riramwanga. Ntabwo yashobora mani. Brother.